Muheto Divine yireguye avuga ko mu byaha bitatu umushinjacyaha bwamushinjaga, aribyo nyine gutwara imodoka yasinze, kugonga ndetse no gushaka gutoroka, yemeramo ibyaha bibiri, ko yatwaye imodoka yasinze kandi adafite uruhushya rwo gutwara imodoka, kuko afite uruhushya rw'agateganyo ariko ntaragira uruhushya rwa burundu. Icyo yacyemeye, ndetse yemera yuko yagonze umukindo na poto, ariko ahakana icyaha cyo kuvuga ko yatorotse. We yasobanuye ko amaze kugonga muri icyo gicuku yabonye abantu benshi bamushungereye, ndetse avuga ko bari banamuzi, bamuhamagaraga mu mazina ye. Noneho agira ubwoba ngo ajya ku ruhande, aza kugaruka ari uko abonye polisi ije. Rero akavuga ati: "Ntabwo nigeze nihisha kuko nta n'uwangaruye, ninjye wigaruye." None se ibyo nibyo ubushinjacyaha bwashingiyeho bumusabira gufungwa umwaka umwe n'amezi 8? Ubushinjacyaha bushingira ku bintu nanone bitatu nyine bamushinja. Baravuga bati: icyaha cyo kunywa ibisindisha ugakabya ugatwara imodoka, icyo ni icyaha. Noneho ukagonga ibikorwa remezo, icyo ni ikindi cyaha. Noneho ugatoroka n'ubutabera ukagenda. Bo bavuga ko yatorotse, ahubwo yagarutse ngo ari uko yaje kureba telefoni yari yasize mu modoka ze, mu modoka ye, atari uko yaragarutse kwigaragaza, ahubwo yagarutse kuko nyine yari yibagiwemo telefoni ze. Bakavuga rero bati: ibyo byaha ni ibyaha by'impurirane. Bagarutse no mu wundi mwaka wa 2003, nabwo ngo yigeze kugonga umuntu, yagonze imodoka nanone y'undi muntu. Bakavuga bati: ni ibyaha ahora akora, niyo mpamvu agomba gufungwa umwaka n'amezi 8 kugira ngo nyine ibyo byaha atazongera kubikora. Abamwunganira bavuze iki ku busabe bw'ubushinjacyaha? Bagaragaje ibyo Muheto yemera, ariko baravuga bati: biragaragara ko arimo kubisabira imbabazi. Bati: kuki afunzwe bingana gutya, akaba asabirwa no gufungwa igihe cy'umwaka n'amezi 8, kandi abandi bantu bakora ibyaha byo kugonga, baba basinze baba batasinze, bacibwa amande bagakomeza imirimo yabo? Baravuga bati: rero Muheto ni umwana ukiri mutoya, ni umukobwa mutoya, ndetse afite n'inshingano akora. Mu gihe yatorwaga nka Nyampinga w'u Rwanda yiyemeje guca igwingira mu rubyiruko. Bati: ibyo bintu aramutse afunzwe byaba bidindiye. Bavuga ko ari n'umunyeshuri muri kaminuza, ko akeneye ko gusubira mu buzima busanzwe agakomeza akiga. Baravuga bati: rero nibamufate nk'uko bafata n'abandi bantu bakora ibyaha byo kugonga, acibwa amande ariko ye gufungwa. Nyampinga w'u Rwanda Muheto Divine umaze iminsi 11 afunze, wamubonye mu rukiko, wamubonye ameze ate? Nakubwira ngo jyewe namubonye yageze mu rukiko, kuko amakuru nasanze ku rukiko, kuko nahageze saa 3, ni amasaha asanzwe abakozi ba leta batangiriraho, we yari yinjijwe kare, bivuga ngo yazanywe mbere y'uko akazi gatangira, yazanywe mbere. Ariko mu rukiko aho nabashije kumubonera, wabonaga asa nkaho afite nk'ubwoba, no mu byo yavugaga afite ubwoba, afite ikimwaro cyinshi, adashaka kureba abantu, yarebaga gato cyane inyuma. Inyuma hari abanyamakuru benshi, hari abo mu muryango we birumvikana. Avuga buhoro, iyo bitaba ko abunganizi be bagenda basubiramo nk'ibyo yavuze, hari benshi bari gutaha batamenya icyo yavuze, kuko yavugaga buhoro cyane. Ariko nanone wumva asaba imbabazi cyane, avuga ati: nimumpe amahirwe, iminsi 11 maze muri gereza irahagije, yampaye amasomo ahagije, ni ibintu ashobora kuzongera gukora. Muri rusange, ikibazo cy'abantu batwara imodoka banyweye mu Rwanda cyifashe gite? Navuga ngo cyasaga nk'icyagabanutse, kuko polisi umuntu wese ifashe, cyane cyane mu masaha ya nijoro, baramupima kugira ngo barebe ko ikigero cya alcool kiri mu maraso ye. Byasaga nk'ibigabanutse kubera nyine abantu batinya gufatwa, batinya kujya gufungwa kuko batwaye basinze. Usanga muri rusange rimwe na rimwe ari nk'ikintu kimeze nk'igisebo. Ariko muri iki gihe urubyiruko, biravugwa, birandikwa mu binyamakuru, turabibona, muri iki gihe urubyiruko biragaragara ko rurimo rwashidukiye cyangwa se rwishoye cyane mu bintu byo kunywa inzoga mu buryo bukomeye. Rero nabo nyine barafatwa. Gusa ni ubwa mbere umuntu nk'uyu uzwi afashwe agafungwa. Abandi wenda barafungwa ariko ntibimenyekane, ntawamenya niba ari uko yabaye Nyampinga w'u Rwanda ariyo mpamvu byavuzwe. Ariko abandi bafatwaga ntabwo ntibyavugwaga nk'uku nguku. Ibi byafashe indi ntera yo kuvugwa cyane. Iyo nkuru ya Divine Muheto, Nyampinga w'u Rwanda, iravugwa ite mu binyamakuru mpuzambaga? Ibinyamakuru rero byayivuzeho pe mu buryo bukomeye. Bamwe baravuga bati "Nibareke," ariko niba ari abatera urwenya, hari abavuga bati "Nibamureke, siwe wa mbere usinze." Abandi bakavuga bati "Nibamufunge nawe abone ko bishoboka, ye kwigirira ko ari nyampinga ngo yumve ko yakora ibyo yishakiye byose." Abandi bakavuga bati "Ubutabera nibukore." Mbega biravugwa ku buryo bwinshi. Abandi bakavuga bati "Nafungurwe," n'abandi basanzwe bagonga cyangwa se bagakora ibindi ariko ntibafungwe. Ni amagambo menshi cyane arimo kuvugwa kuri iyi dosiye ye.